Uretse gato, uretse ariko. Aha habaye iki? Umurisi utishimye, wabaye iki? Reka sha wa muntu we, ndeka. Ibyanjye ni umurengera, imbwa zabyivurugusemo neza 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 neza. Ubu nanjye nabuze uko mbigenza. Uhembwire, winyicisha amatsiko. Urabizi neza yuko nari mfite akazi, nta muntu n'umwe utari ubizi hano muri karitsiye. Nuko ngira gutya yakabuta indi yatinya kumva, numva induru muri karitsiye iwacu ku irembo ngo yurururururu, ngo umujura ngo aribye, ngo umujura aribye. Nuko nsohoka mu nzu nirukanka, nta no gutekereza yuko wenda nanakinga ngo ngiye gura njye kureba. Narahageze nsanga kuko umujura ari nk'uko bisanzwe bamufashe, urumva? Ariko nanjye nyitaha ngeze mu rugo, nageze mu rugo nsanga ibikoresho bya bosi byose mu nzu babihanaguye byose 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 byose, barabyiba, habe ngo banasigaze n'isahani yo kuriraho. Ya bosi barayitwaye. Ubwo se shahu bose we byarangiye bite? Nuko nyine bosi, urumva, nta kundi yari kubigenza. Urumva bosi yaraje asanga neza ibintu babitwaye nk'uko mbikubwiye. Yahise ambwira uti: "Mbare rimwe, kabiri, gatatu, no kubona mu rugo rwanjye wangegeraho." Nuko yahise anyirukana, mpita nkarongera ndagenda. Kuva nakava ubu ngubu mba ndi hanze nyine, uko mba meze, singira aho kurya, singira n'aho kuryama. None se ko nshimye ko umbwiye ko boss yakwirukanye, nyuma y'uko boss yakwirukanye wahise ujya hehe? Urumva nyine nta yandi mahitamo nari mfite. Nahise mpitamo, mpita ntaha, mfata inzira ntangira mu cyaro. Ngeze mu cyaro mpura n'abatipe b'ingirigiri nk'uko ubona njye ngana gutya. Urumva twiga yuko tugiye kujya tugenda tukajya kwiba inka z'abandi kugira ngo tubone amafaranga yo kurya. Twaragiye tujya kuziba ahantu hepfo mu gikombe aho iwacu, urumva? Ndakumva. Tuhageze baba baradukurikiranye, baratwirukankana, umwe aca hirya, umwe aca hepfo, undi aca ruguru, undi aca hepfo, twese turatatana. Nanjye ubwo nagize amahirwe umuntu nta muntu wankurikiranye, niko nahise nza i Kigali. Kasongo yeye Mombali nanga. Se shahu, wagira ngo njyeweho ndumva ibyo ari birebire, ariko sha nanjye ibyanjye rwose ntabwo ari byiza cyane. Karave. Hmm? Iyo mbyibutse ndarira. Ihangane, ihangane, nta kundi. Uzi ko ubu ngubu nanjye ubu ngubu mbona ubu boss yampaye akazi ishaka ko kurinda ibigori bitaranaheka. Ye, yampaye inka. None Karaveri, ko njyewe ndakunzi ko wenda njye nazize ubugoryi bwanjye bwo kujya kureba abajura batanandebaga, bagahita banyirukana gutyo, nkawe wazize iki? Umwaka wagize wawutewe ni Ibibazo nanjye aho nakoraga akazi naje kukabura, ndakubitwa, ndakubitwa. Nanjye nagiye kwemera kurinda bere kari akazi, nanjye mbona nta kundi nabigenza. Baba we sha, ndumva ari hatari. None se wari ugiye he se ubu ngubu wowe? Njye nari njye aho hepfo ngiye kurokora umugore agasigara, tuba turakubitanye. Ariko reka nyaruke ngende njye ku kazi. Ntarebe inyarukirayo. Oh my God. Kumanya uhagarara. Urakora iki muri ibi bigori? Subiza, subiza. Urakora iki muri ibi bigori? Nyine reka nkubwire, sibyo? Reka twumvikane basi. Kumvikana ibiki? Subira inyuma. None se ariko rwose ni ukuri kw'Imana. Fashe igisambo, fashe igisambo. Oya se kandi nyine uvuze induru nyine. Jado, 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 ngwino untabare. Waretse tukumvikana ko. Jado, ndebera. Ndebera ya nyana y'imbwa sha. Nayoberwa impamvu ibigori byacu Ndebe. byashizeho, kumbe ni wowe sha. Ndamufashe. Iyi nyana y'imbwa irashaka kunsubiza ku isuka. Uyu aratwishyura mwihuriro. Ubundi mbere na mbere, ubundi muzarahari. Arahari. Muzarahari. Arahari. Ararararararara. Umva. Iyi nyana y'imbwa rero. Karaveri Tugiye muvandi. kuyishyira muzehe. Umva Karaveri. Muzehe yayica atayica, ibyo ntabwo bindeba. Karaveri we. Yewe gatata we. Kutangiye kwitakishwa. Karaveri. Utangiye Ubaye kwitakishwa. iki nyine? Uretse gato nkwereke. Unyereka iki? Uretse gatoya. Unyereka iki? Hano hantu urimo uramfata. Harimo Unyereka iki wa- ikibyimba. Uranyereka iki? Nyine ubabwira. Ahantu urimo Urashaka uramfata kunyereka iki? mwana, mbabara n'ukuri kw'Imana wiyica nabi. Sibyo? Ahantu urimo uramfata rwose hari ikibyimba, sibyo? Ariko mbanze iki? nkubwize ukuri. Oya reka mbanze nkubwize ukuri. Uribuka duhurukanakira ahantu uvuye? Ndabizi. Uvuye mu cyaro ngo mwibaga inka, kumbi wari igisambo uje no kwiba bino bigori kugira ngo usubize. Ese Karaveri watse kunyica koko? Mbanze mubaze. Wabuze icyo ushinzwe hano? Wabuze ikintu ushinzwe aha ngaha? Ikintu ushinzwe? Urakizi? Ndekura nyine turabyumvikana. Mwaberwa impamvu Ndabizi ibigori kuri tuza ubu tugasanga Ndebera sha. byagiye bivaho, kumbe Ndebe. Ni ino nyana y'imbwa sha. Karaveri basi Ino nyana wambaye y'imbwa. ukafata ahandi hantu atari ahantu koko. Aho habaye iki? Habaye iki? Ni ukuvuga ngo- Habaye iki? Aho habaye iki? Reka data we, uretse gato. Uretse ariko. Aho habaye iki?